Muri iki kiganiro ngiye kubagezaho, ngira ngo mu biganiro bishize nabasobanuriye ukuntu inzangano zari zarakwirakwijwe, zakwirakwijwe zireba nyine abo mu bwoko bw'Abatutsi, kugira ngo abo mu bwoko bw'Abatutsi bangwe, byatumye nyine bigeza n'aho bicwa. Muri aka kanya rero ndashaka kubabwira yuko nanone kandi mu by'ukuri inzangano none zakwirakwijwe nanone mu bo mu bwoko bw'Abatutsi, zanga Abahutu. Kuko nta kuntu wambwira yuko, cyane cyane ndavuga abantu bo mu bwoko bw'Abatutsi bishe Abahutu, ni ingabo za RP, ingabo nyine muri kigeza, ingabo za RPF Inkotanyi, akaba ari zo ngabo zishe abo mu bwoko bw'Abahutu. Uko zateye nyine, intambara itangiye, zagendaga zica Abahutu aho zinyuze hose. Noneho rero nta kuntu wavuga ngo zishe abantu mu bwoko bw'Abahutu, urwanga narwo zitaragize igihe cyo kwiga urwo rwangano, niba hatarabayeho urwo gukwirakwiza imvugo zikwirakwiza urwangano mu izo ngabo, mu bantu bo mu bwoko bw'Abatutsi, cyane cyane abari bari Uganda. Ngira izo ngabo nizo zishe Abahutu, ariko kandi nabwo zimaze no gufata ubutegetsi, hari bamwe mu Batutsi nabo bo mu Rwanda nabo bagiye bafatanya mu kwica Abahutu, abagiye batunga agatoki, ndetse hari n'aho bavuga ngo nyine ngo habayeho ibyo kwihorera. Ibyo byose ni ukuvuga ngo byarabaye, ariko ni ukuvuga ngo naho hari inzangano nazo zakwirakwijwe nyine mu bwoko bw'Abatutsi zanga Abahutu, kugira ngo bashobore kwanga Abahutu. Icyo gihe rero icyo nibuka ni uko abo mu bwoko bw'Abahutu nabo nyine bavugagaho ibintu bibi byinshi. Mu gihe abo mu bwoko bw'Abatutsi bagereranwaga n'inzoka, abo mu bwoko bw'Abahutu bo bagereranwaga n'iki? N'ingagi. Ngo ni babi, ngo basa nabi, ngo basa nk'ingagi. Hari ibyavuga ngo Abahutu ngo ni ibisambo, ngo Abahutu, ibyo byose nabyo bavuga ngo Abahutu ngo ni abicanyi. Ni ukuvuga ngo hari imvugo mbi nazo nyinshi zakwirakwijwe, zivuga nyine Abahutu ngo ni babi, noneho bigatuma abo mu bwoko bw'Abatutsi nabo bagira gute? Banga Abahutu. Ibyo rero tubigereranyije no muri iki gihe, aho dukomeza kumva nyine ngo ku mbuga nkoranyambaga, bavuga ngo batuka ngo Abahutu ngo ni imbwa, bafata amasura y'abantu bakayashyira ku mbuga nkoranyambaga ngo dore ngo kiriya ngo ni Igihutu. Ibyo byose ni ukuvuga ngo byabayeho na mbere ya 94, na za 94, n'ubu ngubu biracyakomeje. Ibyo rero ni ibintu byo kwamaganwa cyane, kuko buri muntu wese afite ubwiza bwe nk'uko nabivuze, nta mpamvu y'ivanguramoko. Ivanguramoko ni ngombwa kurihagurukira, abantu bakaryamagana. Ivanguramoko rero ndaryamaganye, kandi mureke dufatanye, twamagane ivanguramoko iryo ari ryo ryose.